Hello, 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 my people. Nibo abahungu wanyu mukurikiranira kuri channel bita Mbate 250. Ubu tukaba tuzanywe noneho no kubashimira. Ntabwo twabashimiye tucyuzuza 1K, ariko ubu ngubu tuje kubashimira, tubashimira ku byiza mwakoze. Mwakoze ibintu byinshi byiza cyane, ariko ubu ngubu tukaba tugeze hano tuje kubashimira. Twabanye neza mu mwaka washize wa 2024, ntabwo twagize umwanya wo kubashimira. Batakoze ntako batakoze. Nta Naho kintu mutakoze kabisa. Bari abantu ntako batakoze, tugomba kubashimira. Muri Muri uriya mwaka wa ab'agaciro. 2024 baragerageje n'abatarabikoze, kandi ndizera ko uyu mwaka dutangiye bari bubikore, kandi tubayeho no gushimira buri wese, buri umwe wabishyizemo uruhare, wabigizemo uruhare, tumushimira kubw'ubutwari bwe Tumushimira. yakoze cyangwa akitanga buri Umva, kimwe cyose. Mwubahwe kabisa, mwubahwe, muri ab'agaciro. Kandi uyu N'abatarakora nguyu share dutangiye. bayikore. Uyu mwaka twizere yuko uyu nguyu dutangiye kabisa muzakora cyane, n'abatarabikora mukabibagezaho, mukajya mubisharinga, video zikagera kure. Arega ga buriya wari uzi yuko none se views yanjye n'iyawe n'iya runaka ntaho Ntaho yagera, ariko yatugeza. Babidufashijemo bakayisharinga ikagera ku bantu benshi, byagera kure, natwe tukagera mu kirenge cy'abandi, cy'abakuru bacu. Kabisa, tugomba kubikora kuko abavandimwe barahari, n'aho tugeze n'ubundi ntago ari twe tuhigejeje. Bose babigizemo uruhare. Turabashimira. N'abatarabibona tugomba gusharingana tukabibona, bagakora subscribe kuri Mbate Comedy, kuri Mbate 250. Mbate 250. Buri wese uzi ko ari kwigera iki kiganiro tumukoze, nimba ari uzi ko abibona rwose, yandikemo Mbate 250, ahita agenda areba utuntu turiho. Turaje kubaha n'ibindi muri iyi minsi tumeze neza. Noneho turaje tubahereze show. Uyu mwaka dutangiye tuwutangirane neza, dutangirane tubana neza, kandi ndizeye ko mutazadutenguha cyane cyane. Turabinginze kabisa, mukore share. Twakoze subscribe ni ab'agaciro kuri twebwe, dukomeje kubana nabo, twabanye neza mu mwaka wa 2024 ushize. Twizeye yuko tuzanabana neza mu mwaka wa 25, tumeze neza, turi umuryango umwe, kandi nizeye yuko tuzunguka n'izindi nshuti nyinshi cyane. Ntabwo tuzaguma gutya, tuzagera kure. Ku bantu babidufashijemo rero turabashimira cyane. Kandi turabakunda Nicyo cyane. kituzanye hano, kugira ngo dufate umwanya wo kugira ngo tubashimire ku byiza mwakoze. Erega ga buriya iyo hatabayeho abantu, siko ntaho wagera. Wagera he? Ntaho wagera. Natwe nicyo kituzanye kuri iyi kamera, ngo muri aka kanya dushimire abantu bose, tubashimiremo rwose, ntako batagize. None se twebwe twari kwiha subscribe? Oya. None se Ntabwo byari twari kwiha inshuti subscribe. n'abavandimwe bari kubikora, abaturanyi. Ubu gutya dukoze iki kiganiro twujuje 1270, gutya tuvugana ahangaha, na mirongo tariki irindwi. 2 z'ukwa mbere. Tariki 2 z'ukwezi kwa mbere. So turabashimiye rero, ariko tunashimira n'Imana ikomeje kuturinda, kuturinda, iduha ubuzima. Ikarinda n'imiryango yacu kandi N'imiryango nabo yacu. n'abavandimwe. Hafi aho ngaho tunabashimira cyane, ariko Imana yakoze neza, yakoze neza cyane. Yarakoze. Yarakoze. Rwose uyu mwaka yaraturinze. Yakoze Kandi neza. tubishimira Imana cyane. Turabishimira Imana cyane. Buriya tuzongere tugaruke nk'iyi tariki, noneho tugeze nko mu bihumbi bingahe? 50. Dushaka, turifuza mirongo Uyu itanu. mwaka tugiye gukora cyane kandi Uyu mwaka tugiye gukora babidufashe. cyane, tugiye kubahereza ibintu byiza cyane, kandi ndizeye ko tutazabatenguha, namwe ntimuzadutenguhe. Ubwo reka rero dusezere ku nshuti zacu, kandi turabakunda cyane, bavandimwe, bashuti bacu. Bye bye. Bye. Bye bye.